Muraho neza abakunzi bacu bahora badukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, aho tuje gukosora ikizami kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije kugira ngo nitugerwaho tuzatsindire ku manota hejuru kandi bitatugoye. Ese no kubera iki tuba tuje gukosora kino kizami kiba kimaze gukorwa? Nuko ibibazo biragaruka. Wakosora kino kizame kimwe kimaze gukorwa, wagerwaho mu kizame cyawe ukabona ibibazo 9 biragarutse. Byo mwa kino kizame kimwe umaze gukosora ukabona ibibazo 10 biragarutse. Rero kugira ngo ujye mu kizame ukorere imwe witutsindira ikintu busabwa, nukubonera kugiye kino kizame kiba kimaze gukorwa ari icya mbere. Kugira ngo ujye ukibonera kugiye rero, mbere yuko ureba ino video ujya hasi umukara handitse ngo subscribe ukakanda. Iyo umaze kwakanda ikintu cyose kizeho kiba ari icyagufasha ko wajya mu kizame ugakora rimwe ugahita utsinda, ugira uhita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizame kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, yaba ano masomo ngenda bashyiriraho agenda bafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe, byaba biriya bibazo nkunda gupostinga biba biri gukunda kuza mu kizame. Ibyo byose ugira uhita ubibonera ku gihe utarindiye ko bagenzi bawe bagusharinga link. Niyo mpamvu ari ingenzi gukanda subscribe mbere yuko ureba ino video. Ushaka code twandike cyangwa uduhamagare ni kuri 0789351626 ngufashe kubona code aho waba rose mu gihugu. Ukeneye kwiga uri kure bitagukunda ngo uze twigane mu ishuri, cyangwa bitewe n'akazi ukora bitagukundira ngo uze twigane mu ishuri, turakwigisha amasaha waba ubonekaho ku munsi. Iyo ageze tuba dufite uburyo bwinshi bwo kwigisha mu buryo bwa online uri kure, wazagerwaho ukazakora rimwe ugahita utsinda. Rero mutwandikiye aho muduhamagare ni kuri 0789351626. Ibyo byose tubafashemo. Ndakeka ko wamaze gufata agapapuro, ndakeka ko wamaze gufata agakaramu, ndakeka ko wamaze gukanda subscribe. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kiravuga ngo iki cyapa kivuga. Icyapa cyaje gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu, ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umweru n'umutuku. Kino cyapa kivuga iki mu byapa byo ku mihanda? Hano ibisubizo bine baduhaye, urahitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Arangwa iherezo ryo gutambuka mbere, biga ngo gutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse imbere aho ujya, se ngo gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere. Deka ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ubwo A ikaba atari iso cy'ukuri, B ikaba atari iso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari iso cy'ukuri. Niko kuri D baba bashatse kuvuga. Ese wowe hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye? Ndizera ko wamaze guhitamo iso cy'ukuri, ndizera ko wamaze kucyandika ku papuro. Ubonye ngiye kukivuga utari wamara kugihitamo, uhagaritse video kugira ngo wizere ko amanota ugize kuri 20 ariyo wari kugira iyaza kuba ari wowe umaze gukosora kino kizame kiba kimaze gukorwa. Rero ni iso cy'ukuri nta kindi ni C. Gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere, ni wowe uzatambuka mbere, uratambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere. Uri kubona ko turebeye kwa bino birango uri mu mweru, kandi urabizi mu Rwanda dukoresha uruhande rw'iburyo. Iburyo bari mu mweru, abari kujya imbere bari mu mweru, ariko abari kuza bagusanga bo bari mu mutuku. Ubwo ni wowe uratambuka mbere yabo. Niyo mpamvu hano duhisemo C, niyo mpamvu tuyanditse ku papuro. Hari abantu bakunda kubigitiranya na B ivuga ngo gutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse imbere aho ujya. Iyo bavuze ngo gutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse imbere aho ujya, nibo batambuka mbere yawe, ariko turebye kwa kino cyapa ni wowe uratambuka mbere. Niyo mpamvu turahitamo C ivuga ngo gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere. Ndakeka ko ramaze guhitamo rero C, ndakeka ko ramaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya kabiri kibaza ngo ibinyabiziga biherekeranyije mu butumwa ntibishobora gutonda uburebure burenga umurongo wa metero 500. Iyo bibaye bityo, ibinyabiziga biherekeranyije mu butumwa bishobora kugabanywamo amatsinda atonze umurongo utarengeje metero 50 z'uburebure, kandi hagati yayo hakaba byibura metero 50. Ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. N'ibinyabiziga bigiye mu butumwa bikaba byatonda umurongo urenze metero 500, babigabanyamo amatsinda. Iryo tsinda naryo riba rigomba kuba rifite ibipimo bya metero 50, iriri imbere n'iriri inyuma, n'umwanya uri hagati y'ayo matsinda yombi cyangwa menshi. Uwo mwanya uri gihoba hagati yayo ukagomba kuba byibura ufite metero 50. Uriya mwanya uri hagati y'itsinda riri imbere n'irikurikiyeho. Ariko baratubwiye ngo ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Ubwo bishatse kuvuga ngo mwa bino binyabiziga bagiye kuduha bikurikira, byo nubwo byaba bitonze umurongo urenze metero 500, bigenda ku murongo umwe batabigabanyijemo amatsinda. Ibihe binyabiziga arangwa ibinyabiziga bya polisi birekeranyije, mbeka ngo ibinyabiziga by'abasirikare biherekeranyije mu nsisiro.
seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Iyo bavuze ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri baba bashatse kuvuga ngo A iraba ari igisubizo cy'ukuri ndetse na B ize kuba ari igisubizo cya nyacyo, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atari igisubizo cy'ukuri, B ikaba atari igisubizo cy'ukuri ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri bamaze kugihitamo. Ndakeka ko igisubizo cya nyacyo bamaze kucyandika ku gapapuro. Igisubizo cy'ukuri nta kindi. Kuri ni B. Ibinyabiziga by'abasirikare biherekeranyije mu nsisiro byo ntabwo bigabanywamo amatsinda uko byaba bingana kose. Uko umurongo wose byaba bitonze nubwo warenze metero 500 ntabwo babigabanyamo amatsinda. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo iyo ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa nacyo gikuruye ikindi, uburebure bw'ibikururwa bukaba burenga metero 18 habariwemo icyo kinyabiziga cya mbere kiziritseho, hagomba ibi bikurikira. Hagomba iki? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Aravuga ngo umuherekeza w'ikinyabiziga cya kabiri. Beka ngo baherekeza babiri. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo A ikaba ari igisubizo cy'ukuri, umuherekeza w'ikinyabiziga cya kabiri n'abaherekeza babiri, aho ni kuri C. Deka ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atari igisubizo cy'ukuri, B ikaba atari igisubizo cy'ukuri ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Wowe hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri bamaze kugihitamo. Ndakeka ko igisubizo cya nyacyo bamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni habakenewe umuherekeza w'ikinyabiziga cya kabiri. Mwebwe mu ndimi z'ikinyarwanda numva mubita ngo ni batandiboye, ariko mu kinyarwanda cyiza barakoresha ngo ni umuherekeza. Ndakeka ko ramuzwe itamo igisubizo cy'ukuri. Ndakeka ko ramuzwe yandika ku gapapuro utari wahisemo. Ndiza ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Murabizi niyo mpamvu tuba tuje gukosora kino kizami kiba kimaze gukorwa ari icya mbere. Nuko ibibazo biragaruka wakosora kino kizami wagerwa mu kizami cyawe ukabona ibibazo 9 ibibazo 10 biragarutse byo mwa kino kizami kimwe ukosoye. Niyo mpamvu gukanda subscribe niba uteganya kuzakora rimwe ugahita utsinda aba ari ingenzi, kuko ikintu cyose nkiraho kiba cyagufasha kuzakora rimwe ugahita utsinda. Kugira ngo ujye ukibonera ku gihe rero ujya aho hasi hasi umukara handitse ngo subscribe ukahakanda, najya mbishyiraho ukagira uhita ubibonera ku gihe. Ikibazo cya kane kikabaza ngo ibyapa byerekana icyago kidahora kandi bigenewe kwerekana aho bagana cyangwa aho berekeza umuhanda nk'igihe cy'impanuka cyangwa hari imirimo ikorwa mu muhanda birangwa n'amabara akurikira. Bino byapa bashyiraho iyo hari icyago kidahoraho. Niba imodoka yari iri kugenda ikimodoka kinini kigakora impanuka kikagwa mu muhanda kikawufunga, icyo cyago ntabwo gihoraho. Ntabwo buri gihe izo modoka zihahora zahakoreye impanuka. Ntabwo, niyo mpamvu bakita ngo ni icyago kidahoraho. Cyangwa se akaba ari igihe cy'imvura ibitaka bikagwa mu muhanda bikawufunga. Rero ibyapa byerekana icyo cyago kidahoraho kandi byerekana aho abayobozi b'ibinyabiziga bagana cyangwa aho berekeza nk'igihe cy'iyo mpanuka cyangwa hari iyo mirimo iri gukorwa mu muhanda bashyiraho ibyapa. Ese birangwa no kuba bifite amabara asati ibyo byapa bashyiraho? Ariho ngo umweru n'umukara, bega ngo umweru n'umuhondo, sega ngo ubuso bw'umweru gusa, deka ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atari igisubizo cy'ukuri, B ikaba atari igisubizo cy'ukuri ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Wowe hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kubera iki nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Nuko iyo barayobye umuhanda kugira ngo berekane aho mugomba kwerekeza, ahantu mugomba kugana, ahantu mugomba guca, bashyiraho ibyapa bitegeka. Ibyapa bitegeka birangwa no kuba bifite amabara abiri, ubururu n'umweru. Muno hari ubururu n'umweru wabonyeho? Oya. Niyo mpamvu hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iyo badashyizeho ibyo byapa bitegeka bashyiraho ibyapa biranga, nicyo cyapa kiranga bashyiraho nacyo kiba gifite ibirango by'umweru n'ubuso bw'ubururu. Ubwo rero hano wari kurebamo ikivuga ngo ubururu n'umweru. None muno nta kirimo, niyo mpamvu twahisemo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo niba kiguha mu kanya mu kizamura akora babishyizemo uhita ubikora. Murabizi intego yacu no gukora rimwe tugahita dutsinda. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo birabujijwe kubangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga kubera ibi bikurikira. Uri umuyobozi w'ikinyabiziga, hari ikintu ukoze mu muhanda kigahita kibangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga. Ikihe kibujijwe? Ariho kugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe.
mbega ngo gukacira feri bidatewe no kwirinda ibyago. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, A ikaba ari iso cy'ukuri ndetse na B ikaba ari iso cyanya cyo, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta iso cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Iso cy'ukuri cyandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kujya kuri 20. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Kugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe biteza ambutiyaje. Gukacira feri bidatewe no kwirinda ibyago, ushobora gukacira feri kubera ukaciye feri umuyobozi w'ikinyabiziga kiza kikuri inyuma ari kuza agusanga, nta bimenyetso umweretse ko ugiye guhagarara, nta binyoteri ucanye, wise ukacira feri arahita guturuka inyuma kugonge, biguteza ibyago nawe umuteza ibyago, kandi bino byago haba harimo ibyo kubura ubuzima. Niyo mpamvu A na B birabujijwe. Ndakeka ko aramuzi gutamo C, ndakeka ko aramuzi yandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 6 kirabaza ngo imbibi ziri ku mpera z'ubwihukiko bw'abanyamaguru kandi ziri mu muhanda kimwe n'imbibi n'ibindi bikoresho bigenewe gutuma bagenda mu muhanda nta muvundo zisigwa irangi ry'ibara rikurikira. Irihe bara? Araba ngo irangi ry'umuhondo ngarurarumuri, mbega ngo irangi ry'umweru ngarurarumuri, seka ngo irangi risa n'icunga rishishe ngarurarumuri, ndeka ngo nta kiso cy'ukuri kirimo. Birumvikana niba bavuze ngo irangi ngarurarumuri, irangi ni ryaka, ariko urumuri rw'ikinyabiziga rwawe nirukubitaho rahita risa nkaho ryatse, abe yamenya icyo bimubwira cyangwa bitewe n'ahantu ageze amenye icyo agomba gushyira mu bikorwa. Niyo mpamvu byita ngo ni irangi ngarurarumuri. None hasigwa irangi risa rite? Ndakeka ko igiso cyanya cyo bamaze kugitamo, ndakeka ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A, bashyiraho irangi ry'umuhondo ngarurarumuri. Ndakeka ko bamaze gutamo rero A, ndakeka ko bamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 7 kikabaza ngo kugira ngo ikinyabiziga kiva ahantu hari urwondo cyangwa hanyerera bidasanzwe ishobora gukoreshwa uburyo bukurikira. Ese hakoreshwa ubuhe buryo? Araba ngo inziga zishobora gushyirwaho udushyundi. Iyo wavuze inziga ni kimwe no kuvuga ngo imipine y'ikinyabiziga, mwebwe mubyita ngo ni imipine y'ikinyabiziga. Mbega ngo inziga zishobora gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyereri. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, ubwo A ikaba ari ikiso cy'ukuri ndetse na B ikaba ari ikiso cyanyacyo, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta kiso cy'ukuri kirimo, ubwo A ikaba atari ikiso cy'ukuri, B ikaba atari ikiso cy'ukuri ndetse na C ikaba atari ikiso cyanyacyo. Hano urabona ikiso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri bamaze kugitamo, ndakeka ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano igiso cy'ukuri cyanya cyo nta kindi ni B, inziga zishobora gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyereri. Ndakeka ko bamaze B, ndakeka ko bamaze kuyandika ku papuro. Utari wahisemo ndiza ko nicyamuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 8 kikabaza ngo iyo kuva bwije kugeza bukeye cyangwa bitewe n'uko ibintu bimeze bitagishoboka kubona neza muri metero 200, ibinyabiziga cyangwa imitwaro bifite ubugari burenga metero 2.50 iyo bigenda mu nzira nyabagendwa bigaragazwa ku buryo bukurikira. Ntabwo bigishoboka kubona neza muri metero 200 bitewe n'ukuntu ibihe bimeze. Ni igihe cy'imvura hari ibihu, cyangwa ni igihe cy'izuba akaba ari nk'umucucu mwinshi. Ese biba bigomba kugaragazwa gute icyo kinyabiziga cyangwa imitwaro ariko bifite ubugari bugera kuri metero 2.50? Hano ndakeka ko ugiye guhitamo ikiso cy'ukuri, ndakeka ko ugiye kucyandika ku papuro. Araba ngo inyuma amatara abiri atukura, mbega ngo iyo bibaye ngombwa no ku mpera y'amabondo y'ikinyabiziga cyangwa imitwaro ni itara ndangaburumba risa n'icunga rishije cyangwa umuhondo. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona ikiso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko ikiso cy'ukuri bamaze kugitamo, ndakeka ko ikiso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Ikiso cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aba ari amatara abiri inyuma atukura iyo bibaye ngombwa no ku mpera y'amabondo y'ikinyabiziga cyangwa y'imitwaro ni itara ndangaburumba risa n'icunga rishije cyangwa ry'umuhondo. Ndakeka ko ramuzwitamo rero C, ndakeka ko ramuzwandika ku gapapuro. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo igice cy'umuhanda kiri hakurya y'umurongo mugari wera ucagaguye ugaragaza inkombe mpimbano y'umuhanda kiba kigenewe ibi bikurikira. Kiba kigenewe iki?
aravuga ngo guhagararwamo umwanya muto gusa. Mbega ngo guhagararwamo umwanya muto n'umunini ndetse no ku mihanda irombereje y'ibisate byinshi n'imihanda y'imodoka. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, deka ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona icyo cy'ukuri cyanya cyari ikemwa bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese icyakagombye kuba igisubizo cyanya cyo ni ikihe? Habagenewe guhagararwamo umwanya muto n'umunini gusa, nta kindi kintu barengejeho. Kuri B niyo twari guhitamo, ariko bongeyeho ngo ndetse no ku mihanda irombereje bisate byinshi n'imihanda y'imodoka. Ibyo bintu bongeyeho bihise bituma B itaba igisubizo cya nyacyo. Niyo mpamvu ari ingenzi kugira ngo uze dukosorane kino kizame, ko ngenda nkubwira no kuntu ibibazo bagenda babihindura. Niba kikubaza ariko kuri B bakavuga ngo guhagararwamo umwanya muto n'umunini bakarekeraho, urahitamo B. Ariko nibongeraho ngo ndetse no ku mihanda irombereje bisate byinshi n'imihanda y'imodoka, urahita uhitamo ko nta gisubizo cy'ukuri. Ikibazo cya 10 kirabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Icyapa cyacu gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru, harimo inyuguti ya H. Kino cyapa gisobanura iki rero? Mu byapa byo ku mihanda, hano ibisubizo bine baduhaye urahitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Aravuga ngo hoteli, mbega ngo ibitaro, sega ngo hagenewe guha kajugujugu, deka ngo B na C ni ibisubizo by'ukuri. Ese hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ese hano igiso cy'ukuri ni A, hoteli. Ese hano igiso cy'ukuri ni B, ibitaro. Ese hano igiso cy'ukuri ni C, ahagenewe kugwa kajugujugu. Cyangwa hano igiso cy'ukuri ni D, B na C bikaba ari ibisubizo by'ukuri. B, ibitaro na C, ahagenewe kugwa kajugujugu bikaba ari ibisubizo by'ukuri. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko igiso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni D, ibitaro. Iyo ubonye kino cyapa kirimo H, bisobanuye ko ugiye kugera ku bitaro. Mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba urose mu gihugu. Fata telefoni yawe utwandike cyangwa uduhamagare kuri 0789351626 ngufashe kubona kode mu gihe gitoya aho waba uri hose mu gihugu. Ikintu uba usabwa ni ukuba ufite nimero y'indangamuntu, ukaba ufite n'amafaranga kuri telefoni kugira ngo duhite twishyura, ahasigaye ubone kode uzajye gukora. Tuguhe n'imyitozo iragufasha kwitegura neza, kuko murabizi intego yacu no gukora rimwe. Ukeneye kwiga uri kure bitagukundira ngo uze twigane mu ishuri, cyangwa ukaba ufite nk'akazi katagukundira kuza twigane ngo mu ishuri, turakwigisha ukaduha amasaha ubonekaho ayo ariyo yose ku munsi. Nubwo yaba y'umugoroba, twe turaboneka tukakwigisha. Wazagerwaho ugakora rimwe ugahita utsindira. Mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626 tubibafashe. Muri mu mujyi wa Kigali ho udakunda kuba ufite umwanya uhagije, turasa tukigana turi kumwe iminsi 2 cyangwa umwe, undi munsi ukurikiye ukagenda ugakora ugatsinda. Mutwandike cyangwa muduhamagare, ibyo byose tubibafashe. Mu kibazo cya 11 kikabaza ngo ku binyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana igice kirenga ku biziga gishobora kurenga ibipimo bikurikira. Ibihe bipimo? Itegereze neza usubizanye ubwitonzi. Hariho ngo iby'inyuma ni 3 n'ibice 40. Beka ngo iby'imbere ni 2 n'ibice 50. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, ubwo A ikaba ari igiso cy'ukuri ndetse na B ikaba ari igiso cya nyacyo, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese hano igiso cy'ukuri cya nyacyo uri kubona ari ikemwa bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko igiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Igiso cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 12 kirabaza ngo mu mijyi no ku yindi mihanda y'igihugu igenwa na minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu, uburebure ntarengwa kuri buri mitambiko 3 ifungwaho ibiziga 4 ni ubuhe? Ariba ngo toni 24, beka ngo toni 10, seka ngo toni 16, deka ngo toni 53. Ese hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi.
ndakeka ko isoko wamaze kugihitamo, ndakeka ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano isoko kuri nta kindi ni A, aba ari toni 24. Ndakeka no guhitamo A rero, ndakeka no kuyandika ku papuro. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo atari munsi y'isiro umuvuduko ntarengwa wa velomoteri mu saha ni nuwuhe? Ari ngo kilometero 50 mu saha, bega ngo kilometero 40 mu saha, sega ngo kilometero 30 mu saha, deka ngo na iso cy'ukuri kirimo. Ese ahatari munsi y'isiro umuvuduko ntarengwa wa velomoteri mu saha nuwuhe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igisubizo cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A, aba ari kilometero 50 mu saha. Bibutsa ko ibintu bya kilometero runaka mu saha ntuzabigireho ikibazo. Ikinyabiziga cyose kigenda gifite moteri kiba gifite ahantu uri kujya urebera umuvuduko uri kujya ugenderaho mu saha. Rero ntuzabigireho ikibazo ngo uvuge ese bagenda bari gupima, ujya ufite ahantu uri kujya urebera umuvuduko uri kujya ugenderaho mu saha. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo birabujijwe guhagarara akanya kanini ahakurikira hehe? Ari ngo mu duhanda tw'abanyamagare, bega ngo mu duhanda twagenewe velomoteri, seka ngo A na B n'ibisubizo by'ukuri, deka ngo na iso cy'ukuri kirimo. Murabizi hari ikinyabiziga gihagarara ijoro ryose amanywa yose, ariko birabujijwe guhagarara akanya kanini ahakurikira hehe? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, A na B n'ibisubizo by'ukuri. Mu duhanda tw'abanyamagare birabujijwe, mu duhanda twagenewe velomoteri birabujijwe guhagarara umwanya munini. Ikibazo cya 15 ni cyo ku cyapa kirabaza ngo icyapa gisobanura iki? Cyitegereze neza usubizanye ubwitonzi. Icyapa cyacu gifite ishusho. Iyo wavuze ishusho y'icyapa, ese kino cyapa uri kubona ari uruziga? Ese uri kubona ari mpande eshatu? Ese uri kubona ari mpande enye? Ibyo nibyo bita ishusho y'icyapa. Kino cyapa rero gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura w'ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira, kikaba kiburira umuyobozi ko hari icyago. Ikintu cyo kureba iyo video y'amoko atanu y'ibyapa byo ku mihanda nabakoreye, uramara kuyireba nta kibazo kirekeye ku byapa cyakugora. Kino cyapa rero gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura w'ubuso bwera n'ikirango cy'umukara cy'inka. Gisobanura iki rero kino cyapa? Ari ngo isoko ry'amatungo, ukaba ugiye kugira ahantu hari isoko ry'amatungo, mbega ngo ivuriro ry'amatungo, mbega ngo uruzitiro rw'amatungo, mbega ngo akayira k'amatungo. Ese hano igiso cy'ukuri cyanya cyo uri kubona ari ikihe mwa bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni D, akayira k'amatungo. Kino cyapa kikaba kikubwira ko nukomeza imbere urahita ugera ku kayira k'amatungo. Ikibazo cya 16 kirabaza ngo ni iki wakora mu gihe usanze mu bimenyetso bimurika harimo ibara ry'umuhondo. Murabizi biriya bimenyetso bimurika biba biri gukoresha amatara atatu ariyo umutuku, umuhondo n'icyatsi. Noneho usanzemo umuhondo, ese uba ugomba gukora iki nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? Itegereze neza kwira shusho baduhaye, uri kubonamo ko mu kimenyetso kimurika harimo umuhondo. Ese iyo usanzemo umuhondo uri umuyobozi w'ikinyabiziga uba ugomba kwitwara ute? Ese uba ugomba gukora iki? Ari ngo kongera umuvuduko, mbega ngo kugumana umuvuduko wariho, sega ngo kwitegura guhagarara, deka ngo gufata feri cyane. Ese hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C, ugomba kwitegura guhagarara. Kubera iki uba ugomba kwitegura guhagarara? Kuko biva mu muhondo bihita bijya mu mutuku, rero kwitegura guhagarara. Ndakeka ko rumuzitamo rero C, ndakeka ko rumuzikandika ku papuro. Ukeneye gukora rimwe ugahita utsinda, ariko nta mafaranga ufite ngo uze tukwigishe, ukanda subscribe hasi. Ikintu cyose ndi gushyiraho kiri kuba ari ikigo uri gufasha kwajya mu kizamu ugakora rimwe ugahita utsinda. Kugira ngo ujye ukibonera ku gihe rero ukanda subscribe hasi, ntabwo bigoye. Nabonye abantu bavuga ngo ibibazo postinga benshi ntabwo babibona, kandi aba ari ibibazo biri gukunda kuza. Kubibona bigufasha kuba wajya mu kizamu ugatsinda bitakugoye. Rero ni ingenzi ko wagenda ugakanda subscribe hasi, ntabwo bigoye. Najye nshyiraho ikintu cyose ukajya urahita ukibonera ku gihe.
Ikibazo cya 17 kikabaza ngo mu gihe ukurikiranye na romoroki ni ukubera iki ugomba gusiga umwanya uhagije hagati yawe nayo. Romoroki ikuri imbere urayikurikiye, ese ni ukubera iki uba ugomba gusiga umwanya uhagije hagati yawe nayo? Ariho ngo bituma ubasha gukata ikorosi vuba. Iyo wavuze ikorosi ni kimwe no kuvuga ngo ikoni. Mbega ngo bifasha umuyobozi wa romoroki kukurebera mu ndorerwamo. Sega ngo bifasha romoroki guhagarara byoroshye. Mbega ngo bikurinda umuyaga. Ese ni ukubera iki uba ugomba gusiga umwanya uhagije hagati yawe na romoroki ikuri imbere? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuri amaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo maze kucyandika ku papuro. Hano iso cyukuri nta kindi ni B. Bifasha umuyobozi wa romoroki kukurebera mu ndorerwamo kuko wamwegeye cyane. Hari igihe atakubona kubera ko wavuze ni romoroki, urumva ni cyarukururana, ntabwo yaba ari kukureba neza. Rero iyo wasize umwanya uhagije bimufasha kukubona ku buryo wenda ugiye nko kumudepasa aba yabibonye kare kugira ngo abe yanaguha n'inzira, cyangwa nabona imbere hari icyago abe yakubuza ariko ari kukubona. Rero bifasha umuyobozi wa romoroki kukurebera mu ndorerwamo. Ikibazo cya 18 kirabaza ngo niye feri ituma imodoka igenda buhoro kandi igahagarara ku buryo bwizewe bubangutse kandi nyabwo. Uko imodoka yaba yikoreye kose yaba igeze ahacuramye cyangwa ahaterera. Ni iyihe? Ari ngo feri y'urugendo. Mbega ngo feri yo gutabara. Sega ngo feri yo guhagarara umwanya munini. Mbega ngo nta kiso cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona ikiso cy'ukuri cyanya cyo ari ikemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugihitamo. Ndakeka ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A, feri y'urugendo. Ndakeka ko igiso cy'ukuri uramaze kugihitamo. Ndakeka ko uramaze kucyandika ku papuro. Naho niyo bavuze ngo niyo umuyobozi yaba atarimo bituvuga ko ari feri yo guhagarara umwanya munini, kubera ko iyo umuyobozi atari mu kinyabiziga kiba gihagaze. Ariko hari abavuze ko n'ubundi ikinyabiziga kiri mu gikorwa cyo kugenda, ubwo rero ni feri y'urugendo. Ikibazo cya 19 kirabaza ngo ibizirikisho by'iminyururu cyangwa by'inziga kimwe n'ibindi by'ingoboka bikoreshwa gusa igihe nta kundi umuntu yabigenza kandi nta kindi bigira uretse gusa kugira ngo ikinyabiziga kigere aho kigomba gukorerwa kandi nturenze na rimwe. Iki aravuga ngo nturenze na rimwe kilometero 20 mu saha. Ibyo bizirikisho bigaragazwa ku buryo bukurikira. Kubuhe buryo? Aravuga ngo agatambaro gatukura kuri santimetero 50 z'uruhande. Aravuga ngo agatambaro gatukura kuri santimetero 50 z'umuhanda. B kavuga ngo ikimenyetso cy'itara risa n'icunga rishije. Sega ngo icyapa cyera cya mpande enye zingana gifite santimetero 20 kuri buri ruhande. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano igiso cy'ukuri cyanya cyo urabona ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igiso cy'ukuri cyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota turi buze kugira kuri 20. Ndakeka ko igiso cy'ukuri amaze kugihitamo. Ndakeka ko igiso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni D, nta giso cy'ukuri kirimo. Icyakagombye kuba igisubizo cy'ukuri cyakagombye kuba ari C. Ko bakoresha icyapa cyera cya mpande enye zingana gifite santimetero 30 kuri buri ruhande. Hari abavuze santimetero 20 kandi bakagombye kuvuga santimetero 30. Ikibazo gihita gihinduka, bahita bahitamo D ko nta giso cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya 20 nacyo cya nyuma cyabajwe mu kizamini cy'umunsi kirabaza ngo hejuru y'aka kanunga. Bavuza kanunga ariko mwebwe mu ndimi z'amahanga muyita ngo ni dodani. Hejuru y'aka kanunga kari mu cyapa gifite ishusho ya mpande 3 umuzenguruko utukura ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Hejuru y'aka kanunga rero ugomba kwitwara ute? Aravuga ngo nshobora kunyura ku kinyabiziga icyo ari cyo cyose mu gihe nagabanyije umuvuduko. Iyo bavuze kunyura ku kinyabiziga nibyo mwita mu ndimi z'amahanga ngo ni ukukidepasa. Mbega ngo nshobora kunyura gusa ku kinyabiziga cy'imitende 2 nk'amapikipiki adafite akanyabiziga ku ruhande cyangwa se zavura moteri, nizo bita ibinyabiziga by'imitende 2. Se ngo kunyuranaho ibumoso birabujijwe. Deka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A, nshobora kunyura ku kinyabiziga icyo ari cyo cyose mu gihe nagabanyije umuvuduko, na B, nshobora kunyura gusa ku binyabiziga by'imitende 2, bikaba ari ibisubizo by'ukuri.
ese hano urabona icyo kuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuri amaze kugihitamo, ndakeka ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cyukuri nta kindi ni se. Kunyuranaho ibumoso birabujijwe. Niba ugeze hejuru ya dodani, kuba wadepasa umuyobozi w'ikinyabiziga usanze yatangiye guterera dodani biba bibujijwe. Kubera iki? Kubera ko biba byabateza ibyago. Ibi byago haba harimo n'ibyo kubura ubuzima, niyo mpamvu muba mugomba kwitonda. Ndakeka ko ramuzwe hitamo se, ndakeka ko ramuzwe yandika ku papuro. Utari wahisemo ndizera ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora, kuko murabizi ibibazo biragaruka. Ndizera ko kino kizame dukosoye ari ikintu kigufashije. Ibuka gukanda subscribe hasi kugira ngo ikintu cyose nkizeho cyagufasha ko wajya mu kizamu ugakora rimwe ugahita utsinda, ujye uhita ukibonera ku gihe. Ushaka kode twandike cyangwa uduhamagare kuri 0789351626, uduhe indangamuntu yawe. Mu gihe kitarenze iminota 3 umaze kubona kode, tukaguha n'imyitozo iragufasha kwitegura neza kugira ngo nugerwaho uzakore rimwe uhita utsinda. Ukeneye kwiga uri kure bitagukunda ngo uze twigane mu shuri, cyangwa se uri hafi ariko ufite akazi katabikwemerera, uduha amasaha ubona uboneka ku munsi yageze, turaboneka tukakwigisha. Tuba dufite amasomo ateguye neza, imyitozo myinshi tugendeye kwa bino bibazo bikunda kuza, tukaba twizeye ko nugerwaho uzakora rimwe ugahita utsinda. Tukwigisha waba urose mu gihugu, dufite uburyo bwinshi bwo kukwigisha. Murabizi turi mu isi y'ikoranabuhanga, nukuhereza screen ya computer, ikintu nashyize muri computer yanjye ukajya urakibona muri telefone yawe, nkakwigisha nkagusobanurira ibintu nkagenda bivaho ubyumvishe. Rero mutwari cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626 tubibafashemo. Ikindi noneho uri hafi gukora, ibibazo bikunda kugaruka, ujye wibuka gukanda subscribe kugira ngo ikintu cyose nkizeho ujye uhita ukibonera ku gihe, kuko aba ari icyagufasha ko wajya mu kizamu ugakora rimwe ugahita utsinda. Abantu muri hafi gukora amahirwe masa, ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.